byari amarira n'agahinda mu muhango wo gushyingura Eva Bravan witebye Imana tariki 17 ariko akaba yashyinguwe tariki 24. Uyu muhango wari uteganyijwe ko utangira asezererwa iwabo mu rugo agakomereza mu itorero rya paruwasi ya Remera ishami rya Anglikani, ari nako byaje kugenda nyuma bahita berekeza mu irimbi rya Rusororo ariho uyu munyakwigendera yaje gushyingurirwa mu cyubahiro. Byasabaga kuba ufite umutima ukomeye kugira ngo amarira yo gutemba ku matama, ariko benshi ntabwo byaje kubakundira cyane ko byakomeje kugenda bigaragara mu maso yabo ko amarira ari menshi. Umwe mu bakinnyi ba filime ndetse n'abahanzi bari inshuti z'uyu muhanzi Eva Bravan basobanuye uko bakiriye urupfu rwe, ndetse banavuga ko urubyiruko rwagakwiriye kwigira kuri Bravan uburyo yabanaga n'abantu. Banatangaza ko asize icyuho gikomeye muri uyu muziki nyarwanda. Histori nyine itari nziza, histori mbi cyane. Story mbi cyane kuri cyane kuri industry yose yaba ari muzika niyo tuvuge art bose tubuze umuntu warukomeye. Ugereranyije abantu baje muri uyu muhango wo gushyingura Bravan mu cyubahiro ukuntu banganaga, Bravan asize isura ki muri industry ya showbiz hano mu Rwanda? Mbabwije ukuri nuko wenda agiye aho u Rwanda atarabona neza amatunda, ariko gusa yari ari hafi gutangira kubona amatunda kuri abona ko music industry yari imaze gukura izamutse cyane. So it's a sad story, gusa ikiza nuko yahinze inzira nini cyane yaba abana bagiye kuza. So bamurebereho barebe uburyo yabanaga n'abantu. He was such a humble soul, yari umuntu mwiza cyane ku buryo nyine tuna nabi yagiriraga umuntu ari we wese buri wagendaga mugana yaramwakiraga kandi akamufasha mu buryo bushoboka cyane. Ngenda nk'ikintu utazibagirwa kuri Bravan nkawe nk'umu star ni iki? Singiye kubesha ni indirimbo ye sinagusiga. Kuzi nigeze gushwana na girlfriend wanjye, ni true story. Ono twashwanye nimugoroba umukobwa arayinyumvisha, so numva inkozeho, so I had come back, numva twongera turasubirana kubera iyo noza. Nawe urupfu rusobanuye iki kuri wowe? Ubundi umwongereza ni uvuga ngo life is a series of events, ubuzima ni seri y'ibyiza, ni series of events, you learn from bad and find the good ones. Ubuzima ni nka seri, ni sinema y'uruhererekanye, ducamo mu byiza n'ibibi. Gusa bakatubwira ngo we thank the good ones and learn from bad, ushimira ibyiza kandi ibi tukabyigiramo. So iki ngiki twarimo seri yarangiriye ahangaha, ibibi yaciyemo byaramubabaje, n'ibyiza byarimo no kubishimira Imana. Ni yandi irimbo ye wumvishe yavuze ngo ni Yesu. So bivuze ngo we good chance agiye nibura yishimiye ibyo yaciyemo byose. Urumva, so yabonye ko abafana bamufana yarabyishimiye, muri make yari yarabaye satisfied n'urukundo abantu bamweretse. So niyo series of events, muri events ze mu buzima yaciyemo, yaciye mu byiza n'ibyo bibi yaciyemo arabyakira. Nk'icyo rero dusoza, icyo mwabwira abafana banyu muri rusange ba industries ya showbiz ni iki? Ese umuryango wa Eva Bravan wo wawubwira iki muri rusange? Nkurikije ibyo sister yavuze, nibura azakomeze inzozi za Bravan, azakomeze arebe ko ibyo Bravan yifuje byose bigerwaho. Nimba ari yari yasize avuga ngo ashaka gukora igitaramo, nibura tuzamukora igitaramo cya album ye, bazayikore twishyure tugende bacurange live, abahanzi bose bazaza, nibura buri muhanzi bazamuye kuri imirimo ya Eva Bravan. Yego. Yahinda dusoza, ese mu mikire yawe ya filime, nayo tugiye gutangira filime yawe ku giti cyawe, byarangiye gute? Ubwo turatandukiriye mu by'ukuri abafana bawe nicyo ubitezeho, nicyo bakutegeho iki? Uri kubateganyiriza iki muri iyi minsi? Uri mu buryo bw'incuruzi yenda bw'imyambaro y'abahungu wibanze ku nkweto, sinzi niba nabyo wawe ukibikomeje, ubwo nabwo uradusobanuriraho. Sinema nibwo buzima, simbabeshye, sinema nibwo buzima, sinema ndacyayikora cyane, usibye ko ndi n'umucuruzi. So ariko gusa murabizi ko abanyarwanda banga umuntu ubayeho, abanyarwanda barazinukwa kubaho basaba buri munsi basaba. Urabona ko nakoze business ku ruhande yo kuzacuruza inkweto, so njye mbona makeya yanjye yantunga anaba production cyangwa abaha filime. Turikora filime bita Mjomba irahari, mfite Bamenya series nyirimo cyane, mfite Urugo rwanjye nyirimo cyane, nkagira na filime bita Ibara ry'urukundo naho nagarutsemo. So urumva ko bafite ibintu byinshi byo kumbonamo nka Mjomba.
cyambere nabo nabanje kubyemera na byemera uko mbibonye babyanditse igihe n'inyarwanda tutavuga yashoboka ubibona no kuri IG tuvuga ku kuntu gusa ariko ntabwo nabyakiriye neza gusa ariko mu buzima ba tugira amahitamo amwe gusa kwakira Hanyuma Bravan yitabye Imana mumenye nk'umwe mu bahanzi bafite izina mu Rwanda nkawe nka Karufani ubona icyo hasize muri uyu muziki ugishyize nawo kuri pourcentage kingana gute Ntabwo nabasha kugishyira ku ijana gusa uko bibonye abantu ko bangana gahariya n'amarira n'agahinda bisigaye ku mitima n'icyo kitagira ingano ikindi kuri ku myaka yaragezeho yarageze ku myaka 27 nibwo utangiye gufata ingamba ugiye gukora ibindi bintu by'abantu bakuze ugiye gukora ibintu bidasanzwe ariko nanone igihe nticyadukundiye gusa ibyo afite nge numva twabisigasira nabyo birahagije Bravan yari umuhanzi mu Rwanda afite telefone by'umwihariko wapana muri industry ya muzika ubundi mu buzima busanzwe Bravan yari umuntu uganira utuje ugira urukundo ikindi lebo yamufashije nanjye aramfashije so uruba ni uriya boss rero niwe yari infinity iza kuba new level urumva rero turaziranye twarakirinze twaraganiriye nanamutanze mu muziki Mane ntabwo byabyoroshye ni igiki uvuga uti cy'ingenzi nzibuka kuri Bravan nubwo ari byinshi akuvuga uti kimwe cyangwa se bino bintu twagiye sinzabyibagirwa navuga mu muziki fide kuvete kuba yari twagiye mu cya fide kuvete ni ibintu byari birenze ku muziki nyarwanda ku munyarwanda no ku ishema ry'igihugu urumva niba uri umuhanzi ukabona mugenzi hari icyo akoze wafataga nk'inzozi ugomba kukimwubahira bitavuze ngo ni igihe runaka ngo icyo nicyo nzamwibukira ikindi ni uko nyine twakoranye muri lebo kampani ya gitiyo tukabona kuza indirimbo z'abagiye cyangwa se ikintu cyose nzakora nabizi ko azaba proud no kuba naje na hano roho ye ndabizi ko izaba proud ikintu cyose nzakora nabizi ko azaba proud no kuba naje na hano roho ye ndabizi ko izaba proud urupfu rwakwitwigishije urupfu rwakatwigishije guca bugufi kugira urukundo no gukora ibyiza ukiri ku isi ugifite umwanya kuko ubaka akanya ushobora kuba umeze gutyo ariko sinzi ngo uzaba umeze gutyo ni ukuvuga ngo umwanya dufite abo ariwo dukoresha neza ndahamya ko nashidikanya ko Bravan azajya mu ijuru amagambo yagiraga uburyo yari abanye n'abantu kuri iki gihe byagaragaraga ko yari ari abanyarwanda cyangwa se abatuye isi muri rusange dukwiye kwigira icyo kugushima umuntu akiriho tugaragarize urukundo umuntu akiriho tunamugaragarize tunamushima akiriho kuko sinumva niba namushima agiye ko hari icyo byamarira naho sinzi niba hari icyo byamumarira tekereza hari abantu benshi batakundaga Bravan ariko ubu ngubu barimo kwerekana ko bari abantu benshi Karufani kubinda ukora umuziki ukora indirimbo zitandukanye wawutangiye kera abantu barabizi nibyo wagiye uca mu byinshi bitandukanye umunsi none ukabona umuntu wenda uratabarutse ntabwo aribyo twifuriza ariko buri wese agomba kuzanyura muri iyo nzira ariko ugasanga umuntu nibwo yapostinze indirimbo yawe nibwo yibutse kuvuga Karufani twagukundaga wayo mubingaragarize nkiriho mubingaragariza nakiriho se bizaba amarira iki ntacyo kabisa niba umuntu abingaragariza ibintu byo kuzabingaragariza uri gushyira indabyo hariya ntabwo ari sawa kabisa ntabwo ari sawa bingaragarize nkiriho kandi niba ari nabo nabangamiye bambabarire kandi nabo ndababariye niba ari abambabarire Karufani Govinda icyo umuntu yavuga uyu munsi warone wumva uramutse utabarutse hari icyo abantu bakwibukiraho cyangwa se misiyo yawe ku isi wumva yaba ibaye successful hari indirimbo nakoranye na Jay Polly bita iherezo ryiza
andirimbo muzayumve cyane ariyo bita pao iyo nza kugira ubushobozi simari gutuma bagenda ntaga abantu bose bari kugenda ari indirimbo abahungu bakoze ari ne ringabo na fireman byo byose tutavuga ku muri hip hop niyo ukora yitwa muzadukumbura ese muzemera twapfuye nibyo koko byabaye ihame ko abantu bemera batumye yapfuye cyane njyewe ubu ngubu nk'itangazamakuru abenshi mwakinnye album ye ariko yagiye kandi yayisubiye ku maradiyo arimo aririrwaho bakamukina umunsi wose wenda kandi iyo album yari nshyashya kuki agize power play ariko tuvuye kuvuga ngo icyo navuga urupfu nyine urupfu rwigisha kuba umuntu uwo ari we wese wageze ku irimbi cyangwa se wabonye ko mugenzi we yapfuye kandi yari umuntu ukomeye cyangwa se w'umustari ubundi byakagombye kukwigisha yuko nawe uri umuntu ugomba kugira gute gukora neza igihe cyose usigaranye cyawe nyine kuko igihe tuba dusigaranye ntabwo tuba tukizi urumva ukasenga ukareka guhemuka ntuwiyemere cyane ngo uri umustari ubwo ndi kubwira abandi bastari bagenzi bacu niwiyemere cyane ngo uri umustari kuko twese tuzajya irusororo cyangwa se inyamirambo cyangwa iremera n'ahandi ubwo rero bareke kwiyemera gusa nyine biriya byigisha ubuzima ubuzima byigisha ubuzima ubustari bwa Eva Bravan wewe Eva Bravan umwana wari hagati yawe nawe waruhagaze gute se mwari muziranye hehe ya nuvuga ngo ni gakeya twagiye dura hirya no hino urumva ariko ntabwo twatuziranye cyane bihambaye ariko rimwe na rimwe twahuraga mu bintu bya showbiz bya filimi kuko hari nk'ukuntu twabaga turi gukina nk'ahantu nyine ngo cyane cyane muri steamade nubwo nge ntigeze ngaragaramo cyane ariko ndi mu bantu bakunda kuba bari kuri tele rimwe na rimwe rero hari igihe yadutunguraga akabaraje bitewe n'umuntu wenda baziranye bamuzanye twagiye duhura mu bintu byinshi bitandukanye cyangwa nkajya nko mu mastudio nkamusangayo nkamurya big up nyine ariko nyine ntabwo navuga ngo twari tuziranye byataye gusa nyine imana imuhe iruhuko ridashira kandi icyo nabwira umuryango we ugumye wihangane niko bigenda mu buzima twese tuzapfa gusa tugire icyo dupfana tugire icyo dukora mbere yo gupfa murakoze cyane fils sawa nawe urakoze icyo nabwira abakunzi banjye bakomeze bakore subscribe kuri fils nyamunini tv oya ntabwo ari fils nyamunini tv icyo nabwira abakunzi banjye bakomeze bakore subscribe kuri fils tv uyu muhango kandi wo kwishyingura Eva Bravan wajemo abantu b'ingeri zose ariko wabonaga umubare mwinshi wari uw'igitsina gore cyane ko n'indirimbo yahirimbaga zabaga ari indirimbo z'urukundo bimenyereyewe ko igitsina gore ari cyo gikunda izi ndirimbo cyane kurusha igitsina gabo nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.